Mwiriwe mwese abanteze amatwi muri aka kanya, ndabanza kubiseguraho ko twakerewe, twagize ikibazo cya tekinike ariko kimaze gukemuka. Nkaba nizera ko mutarambiwe kugira ngo tuganire, ntabwo twari igihe kinini, hanyuma tuganire uko mubishaka. Nifuje gutanga iki kiganiro ubumwe bw'abanyarwanda ko ariyo mahoro arambye mu gihugu cyacu. Ni experience nakuye muri gereza. Nkiri muri gereza, Dr. Habyarimana wahoze ari umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, niba nibuka neza uyu munsi ni ambasaderi w'u Rwanda muri Congo Brazzaville niba ntibeshye, yaje kuduha ikiganiro. Yadukoresheje umwitozo mwiza watumye ntekereza cyane kuri iki kibazo abantu bakunda kwitwaza ngo cyamoko abahutu abatwa n'abatutsi mu gihugu cyacu. Ndibuka ko icyo gihe batanze udupapuro 30 basaba buri muntu udupapuro 10, bakandikaho umuhutu n'iki, udupapuro 10 umututsi n'iki, udupapuro 10 umunyarwanda n'iki. None mu kintu cyantangaje, igihe udupapuro 10 twavugaga abahutu twavuze ko abahutu ari imbwa, ari ibigwari, ari abanyabwoba. Tumwe ntabwo ari twose, sinibuka umubare wabanditse gutyo n'abandi banditse ngo ari umuntu mwiza cyangwa iki. Ku mututsi nabo habonekamo abanditseho ngo ni inzoka, ni umugome, ni iki, n'utundi twanditseho ibindi. Noneho ku munyarwanda 10 ku 10 bose bandika ko umunyarwanda ari intwari, ko umunyarwanda ari umuntu mwiza, ari umukozi. Ibyo rero byanteye kwibaza, narabije ntese bishoboka bite ko umuntu ashobora ku bishoboka bite ko umuntu iyo mwambuye wa mwambaro w'ubwoko aba umuntu mwiza, kandi nyamara ari wa muntu umwe, iyo umwise umuhutu, umwise umututsi, abimbwa inzoka, wamwita umunyarwanda akaba umuntu mwiza. None nkavuga ni se kuki, niba ubunyarwanda bwacu tubukunda, kuki atari bwo twagumana aho kugira ngo dukomeze kuri ibyo bintu by'amoko? Hari umwanditsi w'umuhanga witwa Michel Elias asobanura ko irondakoko cyangwa amacakubiri ari igitekerezo cy'umuntu umwe gusa cyangwa agatsiko k'abantu bashyiraho ibimenyetso cyangwa ibirango fatizo bashingira mu bacamaho abantu bice ku nyungu zabo runaka cyangwa se ku nyungu za politiki. Iyo rero usesenguye iyo mvugo y'uwo muhanga ukareba mu gihugu cyacu, usanga hari ibice bitatu nshaka gusobanura. Igice cya mbere, usanga hari abantu bamwe bari mu nzego z'ubuyobozi bw'igihugu cyacu, usanga bavuga ngo abatavuga rumwe nabo bafite amacakubiri cyangwa bafite ingengabitekerezo ya Jenoside, ariko hari ugasanga mu by'ukuri bazi neza ko ibyo bavuga atari ukuri, ariko kubera izo mpamvu za politiki bakazana icyo kintu. Kuko nk'umuntu uvuga ngo gushaka gusaba ko urubuga rwa politiki rufungurwa mu gihugu ngo umuntu afite ingengabitekerezo, ngo bari abantu bifuje gushyiraho amashyaka ngo ntimubemerere bafite ingengabitekerezo, ibyo byose mu by'ukuri bagombye kubona ko ni ibintu bizana amacakubiri, ni ibintu by'abantu kwisanzura mu gihugu cyacu. Ibyo bireba abantu badahawe amahirwe amwe mu gihugu, ibyo bikurura amacakubiri, ugasanga abantu bagiye kwihuza nyine kuri za mpamvu zitari zo zitwa ngo ni ubwoko. Nkunze kuvuga kenshi ko niba abantu batabona ibintu kimwe atari abanzi, ahubwo ko kutabona ibintu kimwe byagombye kutuberamo isoko y'imbaraga yo kubaka igihugu cyacu. Ikibazo kandi ntabwo tugisanga gusa kuri bamwe mu bari butegetsi n'abavuga ko tutavuga rumwe n'ubutegetsi, icyo kibazo kirimo. Bibabaje ko usanga turega ubutegetsi bwa Kagame ko butwima ngo aho tugirira tuganirira cyangwa aho tugiraho impaka, ariko hagati yacu wasanga umuntu mutavuga kimwe ugasangura mwanzi, cyangwa wasanga umuntu akorana na kana ukavuga ngo kuko uriya muntu hari ibyo dupfa, bikaba impamvu yo kubihindura urwango. None ukibaza ukavuga ute se niba tuvuga ngo turashaka impinduka nziza mu gihugu cyacu, tugasanga muri YouTube niho turo dutukanira, niho mbese twagiriye ahantu ho kwirwa tujombana ibikwasi. Kavuga ndese ibyo bitwunguye iki cya kibazo by'ubwisanzure tuba tuvuga turega abatavuga rumwe n'ubutegetsi
mu byukuri twe tuba tubarushije iki niba no hagati yacu deba ubwacu tutayemera kuko utanze icyo tutemera cyangwa uvuze icyo tutemera nawe tumurwanye kuko ibyo byaba ari ikibazo cy'uko mu byukuri turwanya nabyo kurwanyana gusa ariko bitari ku nyungu z'igihugu bitari ku nyungu z'abaturage tuba tuvuga ko ari bo turimo dukorera ntabwo ari ngombwa ko hagati yacu abantu batukana ari abatavuga rumwe ndetse si na ngombwa nawe utavuga rumwe ko wumva ko bagomba gutuka abari ku buyobozi kuko tutabona ikintu kimwe birashoboka ko abantu bashobora kunenga ibintu kandi tukabinenga binyuze mu bupfura erega ndagomba kumva ko Rwanda ntishobora kuba Rwanda rwuzuye hari n'umwe ubuze mu Banyarwanda ari abeyita beza ari abubona ko ari babi bose ni Abanyarwanda wabanga wabakunda nta handi babarizwa n'Abanyarwanda ikindi gice nshaka kuvugaho nabo njya mbona kuri za social media kenshi batabarizwa mu butegetsi cyangwa batabarizwa mu opposition ariko usanga kenshi bakunze kurangwa n'imvugo zirimo ironda koko cyangwa amacakubiri barutse kumva bavuze ngo FD Nkingi yahindutse umugaragu w'abatutsi ngo kuko ikorana n'ababa barabiciye uyu munsi ikinyamakuru kitwa Kigali Today cyakwije inkuru hose y'ibihimbano no kuri YouTube mbona abantu ejo baje kudukubita none uyu munsi nibo bahaye ijambo ngo bavuge ukuntu navuze ngo konanga abatutsi ubwo rero ahangaha niho nashakaga kugaragaza izo ngiro z'umbi zitanze kugira ngo ngaragaze uburyo abantu bakoresha amoko kubera inyungu zabo bwite ariko hano rero dufata isengero ebyiri ntanze none se uruhande rumwe barandega bati ingabire aba mugaragu w'abatutsi urundi ruhande bati ingabire yanga abatutsi ubwo se muri byo mva mu byukuri ukuri kuri hehe nta kuri kurimo kuko ntabwo njya ngendera ku bintu by'amoko kuri njyewe nkunda umunyarwanda kuko ari umunyarwanda kuko mubona nk'umuvandimwe ikintu kimbabaza ni ukubona ko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi n'ubwicanyi ndengakamere bwakorewe abahutu nibaza ntese nta masomo twakuye muri ibyo bibazo twahuye nabyo kwirebera mu ndererwamo y'ubwoko ntitwabonye ko byahekuye igihugu tugomba kumenya ko umwicanyi ari umuhutu ari umututsi ni umwicanyi akaba yica ku giti cye nta muntu wica yatumwe n'ubwoko niba hari abantu bakwiciye ariko ukaba utarabona ubutabera gukomeza kwirebera mu ndererwamo y'ubutabera sinzi niba usanga ari byo gisubizo cy'ibibazo ufite ndabyumva kuremerewe ariko ntuzahambuka ku mutima nukomeza kurebera undi muntu mu ndererwamo y'ubwoko cyane cyane ko igihe icyaha ari gatozi ukagiha ubwoko icyo gihe ubwiyunge ntabwo bwashobora kugerwaho niba umunyarwanda tumwambitse umwenda w'abanyarwanda dusanga ari umuntu w'intwari w'umukozi kuki uwo mwambaro utubere twese nk'abanyarwanda atari wo twakwambara tukava mu moko adafite icyo atumarira ndagira ngo mbahe icyo ntekereza cyaba umuti mu gihugu cyacu kugira ngo umwenda w'ubunyarwanda tubere twese ku buryo washaka kutwambika iriya myambaro y'abahutu y'abatutsi y'abatwa cyangwa kutuzanama andi macakubiri ngo umuntu atashobora kubona aho ahera hari ibintu mbona twe dukwiriye guha agaciro no guharanira buri munyarwanda wese yagombye kumva ko afite inshingano yo gukunda no guteza imbere igihugu cye ibi ntiwavuga ko ubikora igihe hari umunyarwanda wundi utoteza ku mpamvu izo arizo zose ukumva ko umurusha uruhare ku gihugu aha ndasaba bamwe bakunze kwita abanzi b'igihugu gucika kuri iyo mvugo kuko nta munyarwanda ukunda igihugu kurusha undi u Rwanda ni umubyeyi wa twese ingingo ya kabiri nsanga abanyarwanda tugomba kugira amahirwe angana hose no muri byose ingingo ya gatatu nsanga mu gihugu cyacu dukeneye politiki ikorwa ijyana buri munyarwanda wese ku byiza by'igihugu ubukungu bw'igihugu busa bugasaranganywa abatuye igihugu bose
ku buryo ikibazo cy'ubusumbane hagati y'abanyarwanda kirimo kigenda kizamuka muri iki gihe gishakirwa umuti kikigabanuka ntihagire ngusange abantu bamwe barakena cyane abandi barakira cyane. Indi ngingo ni ugukwimakaza rwose politiki yubahiriza uburenganzira bwa muntu. Ntihagire umunyarwanda wongera kwicwa ku mpamvu iyo ari yo yose. Tugomba guharanira guca akarengane akariko kose. Ingingo ya nyuma nshaka kurangirizaho ni uko abanyarwanda bose bagomba kwishyira bakizana mu gihugu cyabo. Ntekereza ko ibyo bintu izo ngingo zose maze kuvuga turamutse twese nk'abanyarwanda duje imbaraga tukazubahiriza zikagerwaho tukazimika mu gihugu cyacu abibona mu ndorerwamo y'amoko ntabwo babona uwo mwambaro kuba utwambika kuko icyo nifuza nuko twese twambara umwambaro umwe w'ubunyarwanda kuko dusanga umunyarwanda ari intwari ari umukozi ari umuntu ukunda igihugu cye none uwo mwambaro wundi twambara tugatuma tubona abanari nk'ibisimba tukawurambika hasi tukoreka kuko ntacyo utumariye. Nagira ngo ndangirize ku ijambo nkunda kuvuga kenshi kandi nemera kandi nifuza ko umunyarwanda rwose arigirirye nuko abanyarwanda twese dushyize hamwe nta cyiza cyo kuri iyi si tutagiraho uruhare. Ndabashimiye kuba mwanteze amatwi. Murakoze. Bo hari ibibazo bimwe byari byagejejwe kuri Facebook mbere ndagenda nsubiza bimwe wende ibindi biraza bizeraho. Ahari urubabajije ikibazo kijyanye no kuvuga ngo niba impamvu nahisemo iki kiganiro. Impamvu nagihisemo ni uko turi mu minsi yo kwibuka. Nagiye numva amagambo yajya avugwa na bamwe mu bayobozi bo mu gihugu cyacu ari no mu bari hanze ngasanga tugifite inzira ndende yo kugera ku bwiyunge nyakuri. Ngasanga dufite inzira ndende yo kugira ngo umunyarwanda yumve ko ndari umunyarwanda mwubaye nk'umunyarwanda. Noneho mpitamo gutanga iki kiganiro muri iki gihe kugira ngo ntange umusanzu wanjye wo gufasha abanyarwanda kumva ko gushyira hamwe nibyo biduha imbaraga gushyira hamwe nibyo bituma twubaka igihugu cyacu mu mahoro kuruta kandi ntekereza kubidutanya ni bikeya ugereranyije n'ibiduhuza. Ikiduhuza cya mbere gikomeye ni igihugu. Erega igihugu nta kintu umuntu ashobora kukirutisha. Niyo mpamvu rero nashyizemo iyi nsanganyamatsiko cyane no kugira ngo nkureho ibyo bihuha abantu birirwa bahwihwisa ibyo bintu birirwa bavuga. Ndibuka nko muri Ngororero bajya kwibuka umukururiye ukuriye ibuka waho ngo yabwiye abantu ngo impamvu muri Kibirira n'agace ka Ngororero habayemo genocide ngo nuko nahavutse. None se utundi turere tw'igihugu twabayemo genocide yakorewe Abatutsi kandi ko ntavukiye mu Rwanda rwose navujyano hamwe bambwira ko ho byagenze gute ko ingabire atavukiye muri buri karere kose havutse itsembabwoko ryakorewe Abatutsi. Ubwo rero birumvikana ko abantu barimo bakora kampanye yo kugira ngo banyangishe abantu njya ngo ikiganiro cy'ubushize narabivuze ntanga ingero nyinshi z'abantu bamwe twahuriye muri gereza kandi bavuze bati nyamara ibyo bavuze ni ukubeshya. Ntekereza ko bwabo biboneye ko ibyo babwiye ari ukubeshya. Ntabwo rero mpamvu nifuje gutanga iki kiganiro kugira ngo buri wese n'abo bose batangirwa bakora muri kampanye mbasabe babihagarike. Ntabwo ingabire nta munyarwanda n'umwe nanga nkunda umunyarwanda kuko ari umunyarwanda. Niyo mpamvu nahisemo kandi ngira ngo mfashe n'abandi baba bagifite ikibazo cyo kugendera mu bintu by'amoko kuko mu by'ukuri nta kintu bitumariye. Isi aho igeze uyu munsi ntabwo isaba ko turyana. Nigeze kubivugaho mu kanya ubwicanyi bwabo mu gihugu cyacu bwagombye kutubera isomo. U Rwanda ntirwongereye kuvuga ngo ni babandi bamaranye niko bisanzwe. Ndagira ngo rwose abanyarwanda twumve ko turi abavandimwe twumve ko duhuje igihugu kandi duhuza umugambi wo kubaka neza igihugu cyacu. Murakoze. Sinzi niba hari abandi hari uwo ndi wigeze gutanga ikibazo ubaza uko ndi guteganya kwandikisha ishyaka rya FDI. Nibyo ndimo guteganya kwandikisha ishyaka rya FDI niyo mpamvu ndimo kugenda mpura n'abarwanashyaka
ahantu hari abantu bifuza kuyoboka FDI kugira ngo twuzuze umubare usabwa n'inzego n'amategeko agenga amashyaka mu gihugu nitumara kuwuzuza ibisabwa byose n'amategeko n'iby'ishyaka tuzajya kuryandikisha nta kibazo hari undi ngetekereza ari organi banibuka neza wabajije ikibazo ngo nkunda gushinja ubuyobozi bw'igihugu cyacu ko bwica tutavuga rumwe ntabwo mbashinja ahubwo mbibutsa inshingano zabo kuko nk'umuturage w'u Rwanda ngomba kwibutsa abayobozi b'igihugu cyacu cyane cyane inzego zireba kureba umutekano ntabwo umutekano tugomba kurebera ku mbabizi z'igihugu gusa turako n'abari mu gihugu bagomba kumva ko batekanye umuntu ntagire ikibazo avukijwe umutekano nundi munyarwanda ntabwo Rwanda si paradise wone mu bihugu byateye imbere usanga hari abajura bica cyangwa hari iki ariko hari ubwicanyi bumwe muri iki gihe hasigaye hari ubwicanyi bukabije basigaye bavuga bati miramba hanaha imiramba hanaha imiramba hanaha ntabwo niko nabasaba no gukaza umurego cyangwa umurava cyangwa guhindura strategy mu byo bakora ariko ibyo bintu nico navugaga mu kanyumba nta munyarwanda mu byukuri wagombye kongera gupfa ku mpamvu izarizo zose ntabwo rero nshinja inzego zishinzwe umutekano kwica abantu ahubwo zisaba kugerageza kurindira umutekano uri munyarwanda wese ibyo bintu byo kwica ejo bundi navuze ko twatangije kampanye yo kugira ngo dusabe ko nta munyarwanda wongera gupfa wongera kwicwa wongera kuzimira kugira ngo izo nzego ibyo bintu zibishyira umwe tuko ni kimwe mu bibazo dufite none ibyo bintu tubigira amateka rwose abanyarwanda tujye mu bintu byo kwiteza imbere tujye mu bintu byo gorana kubaka igihugu cyacu ariko tuve muri ibyo bintu byo gukomeza abantu bicana cyangwa bahanganye mu bintu ntabwo isaba igeze uyu munsi ari uguhangana isaba igeze uyu munsi n'ukubaka kandi abantu bakubaka nubwo bubahane kandi ntekereza ko bishoboka nabivuze hari ubushake bwa politike abantu bose birashoboka ko dushobora kubaka igihugu cyacu komeza baza n'igihembo cyane abantu ko arwana shaka wa FDI n'agandi majyana si murakorana cyangwa n'umuyobozi wa FDI iyo tugiye hari uwabajije ngo iyo tugiye mu rukiko tujyana na Ntaganda Ntaganda ndabibutsa ko ari perezida fondateur wa pesi imbera kuri rero duterana inkunga uko bishobotse hano muri mu Rwanda nk'abantu bari muri opposition ibwo rero iyo tujyanye kenshi ari mu rwego rwo dutera inkunga ntabwo yigeze ahinduka umuyoboke wa FDI nkingi no muri barya abantu mubona mu mafoto rimwe hari igihe abara Rwanda shaka be baje ubundi ari aba FDI cyangwa se twese turi hamwe kugira ngo dushobore guterana inkunga tekanye gukora uko ikintu gikorwa biteza imbere igihugu ni shaka FDI ngo Ntegenya gukora iki mu bikorwa biteza imbere igihugu umuntu aribaza ibikorwa biteza imbere ariko ndi mu Rwanda ibikorwa bishobora guteza imbere abaturage mfatanya n'abandi mu bikorwa binyuranye nungurana n'abandi ku mishinga imwe n'imwe abantu bashobora gukora rwose ndi mu gihugu ndatekanye kandi mfatanya n'abandi kubaka igihugu nta kibazo gihari abategereje kuri kwedze neza John yavugaga ko ategereje bo ndagira ngo subize Peter Mahirwe ariwe Tom Ndahiro ndanagushuhuje Tom ngira ngo ibintu nyandikaho uyu munsi nibyo wanditseho uyu munsi uzi ko ari ibinyoma ndagira ngo nkubwire mama bamurega amadosiye abiri bamurega ngo umuntu witwa Ingabire yaba yariciye muri mu cyumba babyariramo Peter Mahirwe ndagira ngo nkubwire ko dosiye muri za gacaca zabayeho urwo rubanza ntabwo rwigeze rubaho ri muri rwa cadre yo gutekinika iyo cadre urwo rwa ntiyigeze ibaho iyo ka irahari narangije dosiye ya mama irahari bamutangiye manda urubanza rwe rurahari njya ngo menyetse natanze nuko iyo ka y'umuntu witwa Ingabire wici mu bitaro ari nta urimo ka y'umuntu witwa Gerari wahoze ayobora amashuri ya Butamwa nawe abantu batanze ubutumwa birahari aho yiciwe n'abamwishe barahari kandi barangije no kubihanirwa usibye umwe ugomba kuba warabuze numvise ko agomba kuba yaraguye muri Kongo hari ariko izo ka zombi ebyiri bavuga kuri mama
narangije kuzitangira ibimenyetso urubanza ruzabaho rwose umurange ntabwo nshobora kuvuga ngo nuko ari mamuru azajya mu rukiko aburane atange ibimenyetso rwose ntimugire impungenge dosiye turayikora kandi tekereza urubanza ruzaba mu minsi ya vuba hanyuma ukuri ukagaragara ibyo kuvuga ngo inka hari inka ngo bavuze ngo yariye abantu batandagiraga abantu ntibagiraga inka uzajya kubaza abantu ntabwo bagiraga inka abantu banditse ngo hari inka yariye z'abantu ntabwo nta nka yigeze arya kuko abo bantu banditswe nta nka bari bafite hari umuntu urimo gushaka ko benteripreta sinzi ko biri budukundire ndabaza abantu bakora tekinike niba biri bukunde bashobora kuza gukora resume y'ibyo ndaba navuze kugira ngo wenda abandi bantu badukurikiye baze kugira kuko ndabona umuntu wanditse avuga ati ni bagire ba translate mbo matabara aravuga uzitabaza inkiko wowe si ngombwa guta umwanya bagusubiza icyakuzanye muri iki kiganiro no gutesha madame ingabire igihe kasuru nta muntu yanditse ururimi rwose ntazi urwara rwagomba kuba ari iki iringara ubwo abarizi baraza kumufasha mbo ndagushimira kuba waduhaye aka kanya watubwira iki ku buryo bakomeje guhwihwisa ko P5 ikorana n'abitwaje intwaro iki kibazo rwose ntabwo nkizi na hari urubanza rw'abarwanashyaka bacu bari mu rukiko ibimenyetso byatanzwe n'ubushinjacyaha narabibonye ariko reka ndeke dosiye urukiko nirwo ruyifite mu ntoki ntacyo nayivugaho ariko ibyo by'intwaro bavuga ibyo byo kuvuga ngo hari intwaro cyangwa hari iki ntacyo nzi ngira ngo abantu banzi niyo mu byo mpora mbwira abantu ntabwo ntekereza ko kumena amaraso ari byo bishobora kurangiza ibibazo bihari mu gihugu ibibazo dufite mu gihugu ni ibibazo by'ubukene ibibazo mu gihugu ni abantu badashobora kwisanzura mu gihugu cyabo ibibazo dufite ni ibibazo bisaba ko haba ubushake bwa politiki abantu bakicara bakaganira ntabwo ari ibibazo bisaba ko abantu bafata imbunda bakarwana nk'ejo bundi nabonye ubwo perezida yasuraga Burera bwari ubwa mbere mubonye aherekejwe n'abasirikare noneho bafite imbunda zigaragara bambaye imyenda ya gisirikare abandi bazifunze ku matako ntabwo iyo shusho yampumurije numvishije inteye akantu iteye ntekereza ko umunyarwanda wese wayibona ahita yibaza ati birakomeye ubanza ibibazo bikomeye ndetse nahise nanibaza ririya jambo minisitiri w'ububanyi n'amahanga ambasaderi Sezibera yari yavuze ngo yahumurije abanyamahanga ariko nkavuga ndetse niba abonye perezida wacu ari guherekezwa n'abantu bambaye kuriya biriya biratanga ishusho ihumuriza ntabwo ihumuriza none njye nkibaza nkavuga ntese ikibazo ni ikihe ese hari umunyarwanda uyu munsi washimishwa n'uko mu rwanda byakongera gucika amaraso akongera akameneka ese hari umunyarwanda uyu munsi wifuza intambara mu gihugu cye ku buryo ngira ngo nsabe abayobozi b'igihugu cyacu rwose uri kuri perezida wa repubulika bakora uko bashoboye kose ntihabe intambara mu gihugu cyacu nsabe abo muri opozisiyo bakora uko bashoboye kose ntihabe intambara mu gihugu cyacu abanyarwanda baricanye ndibuka igitabo mperutse gusoma cya profesere ndamwibagiwe gato ndaza kumugarukaho ariko avuga ukuntu yaganira n'umunyarwanda baributsa avuga ukuntu yarwanira n'umuzungu umuzungu ngo aramubwira ati twe tuzi ko inzara ibamara ntiyabamara twe tuzi ko sida ibamara ntiyabamara twe tuzi ko ubwicanyi mwakoranye bwabaye mu rwanda jenoside n'ubundi bwicanyi bwose mushira ariko ntimwashize cyatumye nibaza nuko niba abandi bantu batubona bashaka ko dupfa twebwe hagati yacu tukamarana turumva bitwunguye iki ubu hari ikibazo kiri mu rwanda hari umunyarwanda wumva utashobora kuvugana n'undi ariko tukarengera igihugu cyacu ntihabemo intambara ikibazo gihari kidashoboka ni ikihe gukemuka abanyarwanda twese tugize ubushake erega burya ubutwari ntabwo ari ukuganira n'uwo mwapimye imbaraga mukiyumva imbaraga cyangwa uwo ubona ko muzinganya
cyangwa ubona ko muri leva rimwe burya no guca bugufi ugasanga n'ubona kusumba uburusha imbaraga mukaganira burya nabyo n'ubutwari bikomeye ntekereza ko abaye bushake muri iki gihugu cyacu abanyepolitiki bose bakemera kuganira bakemera kuvugana n'ikiza ko nta ntambara yaba mu gihugu cyacu kuryo twagumye kubona president agenda n'aba basore ba muri inyuma bambaye civile twatujakete twabo cyangwa aba costume ariko batambaye ziriya mbunda kuko ntabwo zinkumuriza nkaba rwose ngira ngo mfata aka kanya nsabe abantu bose abanyepolitiki buri wese aze gufata kanya yiherere yibaze tese nakora iki kugira ngo u Rwanda igihugu cyacu igihugu nkunda atongera kubamo intambara kuko intambara irasenya ntabwo yubaka intambara nta kintu yatumarira niyo mpamvu rero ntekereza ko abantu bambaza ibintu by'intambara cyangwa kujya kumbariza mu ntambara rwose mujye mu gukora kuko simpunda intambara nta nicyo yatugeza ko kuri ngembo intambara isenya ntabwo yubaka kandi hano ubwirangiza ibibazo njya mu nubushize nakivuzeho ibibazo FPL yafataga intwaro yarivuze kugiye kurangiza nta na kimwe cyarangiye n'ubu biracyahari bivuga rero ko tudakwiriye kongera gufata wa muti wo gushaka gufata intwaro ahubwo tukwiye gushaka izindi nzira zitigeze zigeragezwa inzira z'ibiganiro kuko nizo nzira batigeze bagerageza abanyepolitiki bo mu Rwanda kugeza uyu munsi kuki tutazemera izo nzira z'ibiganiro hanyuma tugashyira hasi z'intwaro kuko zageragejwe kandi ntizitanga ibisubizo ku bibazo byari bihari Marara rero wabujije ikibazo cya P5 nkunda kugukurikira ndumva ngira ngo urabizi amaraporo yabaye kare kunavuze ko ntagisubiramo kuko ari ikibazo kiri mu rukiko ngo tuzare uko bizagenda ariko ngira inyimenyetso narabisomye narabibonye ariko ntacyo nshaka kwivuga muri aka kanya uyu Robert aravuga ati kuri iyo ngingo yo kwimakaza ubunyarwanda kurusha amoko n'uhe mwimerere y'ishyaka FD ugereranyije na gahunda ya ndi umunyarwanda yatangijwe na FPL mbaye mbashimiye mu by'ukuri ari ndi umunyarwanda ari kwambara umwenda w'umunyarwanda ni gahunda imwe n'ukwifuza kw'abanyarwanda twese twabumwe ese ari umunyarwanda wumva koko yimitse amoko hari icyo byamumarira ntekereza ko kwedukuye kumva ko kuba uri umunyarwanda bigufasha kurusha kuyumamo ubwoko kandi wiyumvamo umuhutu cyangwa uvamo umututsi kumva ari byo ushaka nta kibazo ariko cyangwa umuntu kutwitwaza icyo umva ushaka kwibonamo nguvutse abandi uburenganzira bwabo kuko nicyo kibazo gikomeye kandi narekanye impamvu kenshi usanga ibyo bintu bitwaza moko babikoresha nerekana n'icyo dushobora gukora kugira ngo atazagira ubona aho amenera yitwaza ibyo bintu by'amoko ndagushimiye maître inosa twagira mungu nyunganiye kuri banza rwa gatenere general rwarangiye nibyo rwararangiye n'ababikoze bose barahari mama ntabwo arimo donc ntekereza ko navuze ibintu birebana n'imanza nzabirekera inkiko sinshaka kubizanamo ngira ngo abakoze dosiye ya mama bazi impamvu babikoze ariko kubera kubitabera buhari ngizera ko buzakora ukuri kugaragara ari Jean uvuga ngo amaze gusoma inkuru ku gihe uvuga umuntu ubashinja ibirego bikomeye mwaba mwabisomye se afite amajwi y'ibyo ashinja mugomba kumurega murakoze ntabwo nibyo nababwiye kare hari ibintu uyu munsi kampanye ejo nagiye ikirehe ngira ngo mbira abantu ko byagenze wenda batagira ejo nagiye ikirehe hari uwambaje niba turimo twubaka ishyaka mbira ko ndimo twubaka ishyaka dushaka abarwanda ishyaka hirya no hino kugira ngo twandikishe ishyaka ryacu ejo nagiye ikirehe guhura n'abifuza ko twabarwanda ishyaka ba FD Inkingi hanyuma y'iminota 30 dutangiye inama haza kuza abantu batatu bashaka kuduteraho rwaserera tubabwira ariko ko turimo kuganira mu biganiro wenda kuba bafata ameza ku ruhande baranga bati natwe tushaka kuba kumwe namwe ariko bigeze barasohoka nyuma n'imitoto 10 baza bongereye umubare none ikintu cyantangaje umunsi abantu Kigali Today yashyize kuri za YouTube ni muri ba bandi binjiye bashaka kuduteza urugomo abo bantu binjiye bashaka kuduteza urugomo twe tubonye nashatse no kwicara ngo tuganire kuko nge nkunda kuganira n'abantu bose nashatse no gucisha kubabwira nti noneho ngo Mureke twicare twiganire twese n'ubundi turabanyarwanda nta kibazo dufite. Bahita bavuga ngo eh mubiremo natwita kanango twari kumwe.
mbonye ukuntu umuntu ashubije ibintu bidahuye n'ibyo mvuze ndavuga n'abantu bafite undi mugambi hanyuma ndisohokera turasohoka turagenda ngira ngo abantu ntibakwiriye gucika intege ibyo ndimo ndavugana n'inzego z'ubuyobozi nta kibazo gihari abantu nicyo ndimo kurwanya niyo mpamvu iki kiganiro nuko abantu gukoresha ikarita y'amoko gukoresha ku nyungu zawe ukajya gupapira ibintu ntabwo byubaka ntabwo byubaka abanyarwanda nibareke twubake bave muri mu bintu by'amafoto bave muri politike itubaka kuko nk'igihe kwandika biriya Kigali Today kwandika biriya kujya gufata abo bantu b'ibinyoma icyo batazi ni kimwe dufite liste yabo twahuye bari abantu ko ari batatu bagize amahirwe cyakore batwereka amashusho ubundi twari twagerageje no kubafotora byatunaniye bari abantu mwabonye ko ari bane bakoresheje ni mubaje kudutera bashaka kuduvutsa umutekano waho twari turi rero twagize amahirwe ubwabo bishyize ku karubanda mu binyoma byabo Imana ishimwe kuko ifite uburyo itabara abantu ikagaragaza ukuri kwayo uyu nawe agarutse ku byavuzwe uyu munsi ngo ndavuga iki ko ari kuvuga ngo ndigukurushanya u Rwanda urubyiruko rwo kohereza umutwe w'iterabwoba ibyo ntabwo ari byo nkuko nabivuze ni ibintu barimo bahimba umunsi wa gatandatu wo ku cyumweru nari napanze guhura nabo bo muri Kirehe ndetse n'uyu munsi mu kanya kashize nari maze guhura nabo mu mujyi wa Kigali abo mu mujyi wa Kigali twari tumaze guhura udukuriye mu mujyi wa Kigali witwa Sugira ambiye ko mu kanya polisi yamutwaye ariko yisobanuriye kuko nabasobanurira nababwiye nti dufite ikibazo turacyo afite ikibazo mu turere tunutu tugomba kuzuza umubare ukenewe kugira ngo twuzuze dushobore kujya kwandika gusa kwishyaka ryacu ryandikwa rero yatanze ibisobanuro kandi polisi yamurekuye ngira ngo iyo polisi sanga ari umusore ndimo kurokrite wo kujyana mu mutwe y'iterabwoba ntabwo iba yamurekuye naho ngaho twari turi hari umupolisi hari nabandi bo mu nzego zimwe zimwe nababonye nababonye uko baba bambaye nuko bawenda bagerageza kujya mu mutwe abone ko nababonye iyo basanga ari igikorwa kibi turimo ntekereza ko batari gutuma amasoka ngo ndiwe ndimo nganira namwe rero izo propagande zo gusa nko guca abantu intege zo kugira gute nibyo ndimo gusaba abantu baricyo twubaka igihugu ibintu byo gusebanya ibintu byo ntabwo byubaka igihugu dushaka ibyubaka igihugu kuko kwandika inkuru nka ziriya ntacyo zimaze urakora abanyarwanda umutima sengwe ingabire arimo arashyiraho ngo imitwe y'iterabwoba icyo nkunda nuko abanyarwanda bazukuri nuko icyo abantu bakora cyose abanyarwanda bazukuri nta mpamvu kuruga abantu bati igihe bavuga ibintu by'ibinyoma bidafite aho bishingiye Anje arabibaza tese mwe muri mu gihugu murabona FPR na Kagame bazemera kuganira na opposition kuri njye nicyo nifuza nari maze kubivugaho mu kanya kugira ngo haba amahoro mu gihugu cyacu twe gusubira mu ntambara abanyarwanda bwe kwicana mbese twe kuba umugani ngo abanyarwanda bajye bavuga bati abanyarwanda niko babaye baricana bahora barwana bagira gute kandi twese tuzi ubwenge nta mpamvu yo kurwana nimwe ihari abantu bashobora gufashanya abantu bashobora kubaka igihugu nta mpamvu nimwe y'intambara mu gihugu kugeza ubu ntayo mbona ndi mu Rwanda nta mpamvu nimwe mbona abantu bafata imbunda bakarwana abanyarwanda hagati yacu twafata imbunda tukarwana nta mpamvu nimwe mbona kugeza ubu ngubu kuri uyu munota turagushimira cyane umusanzu wawe wo kongera kuba kumwe mu banyarwanda Imana ikurinde hari umuntu nigeze kubona wanditse ngo kucyo twanga ntekereza ko ari umuntu wabikuye wenda ubisomye ku gihe cyangwa kuri Kigali Today niba arimo kumyumva ngo ndagira ngo ubwire ko zira ni propaganda ntakazihe umwanya nta munyarwanda nanga nkunda abanyarwanda bose nifuriza abanyarwanda bose cyiza nifuriza cyiza igihugu cyanjye harubazije ikibazo cy'abatarabona ngo ubutabera ku bantu babo biciwe erega ubwicanyi bwabaye muri iki gihugu cyacu n'ubwicanyi bukomeye ntabwo ari ibintu bishobora guhita birangira mwabonye ko n'ejo ubundi bari bagitaburura imirambo hari wenda n'igitarasho imibiri hari wenda n'indi itaraboneka hari byinshi ibintu byabaye mu gihugu cyacu n'amahana akomeye ni nayo mpamvu nibaza ngavuga nti se kuki bitadusigiye isomo rikomeye ngo uyu munsi
tube dushaka gusa icyubaka aho kongera gushaka icyadusubiza nka hariya aho abantu bavuye. Nzi ko benshi barimo banyumva uyu munsi mu kuvuga bati Ingabire ni naive, Ingabire, ariko nzakomeza mbisaba igihe cyose. Nzakomeza nsaba igihe cyose ko Abanyarwanda dushyize hamwe aribwo twagera kuri byiza byinshi kurusha gusenyana cyangwa kwicana hagati yacu. Nzakomeza mbisabe ko kumena amaraso mu gihugu ntacu ushobora guhindura wamennya amaraso. Nzakomeza mbisabe ko Abanyarwanda bisaba ko twicara hamwe tukaganira tukareba ibibazo byacu ko tubikemura nk'abavandimwe nk'uko n'itegeko nshinga ribisaba ribivuga. Hanyuma Abanyarwanda tukubaka igihugu cyacu, nzi ko dushobora kucyubaka rwose kikaba igihugu cyiza kigatera imbere, kuko Abanyarwanda ni abakozi, ni intwari nk'uko nyine nabitangiriho mbivuga uko n'abandi bose babivuga babibona. Abantu bongeye kugaruka kuri Nabonere Emmanuel dukuze mu ngu atabi nyamakuru bya leta byanditswe uyu munsi biguharabika ngo wanga abatutsi kandi urategura intambara, twese tuzi ko ari ibinyoma. Mbo ibyo nabisobanuye bihagije, ntabwo mbigarukaho. Ndasaba abantu kutabiha agaciro gusa. Hari uwambwiye ati ni byiza kudakoresha ibitutsi mu rugendo rwa politiki murimo, mwabwira icyo abakoresha ibitutsi. Nabo nabivuze kare ndimo kuvuga disikuru yanjye ko gutukana ntacyo bimaze. Gutukana ntabwo birangiza cya kibazo, nta nubwo bituma ikibazo wari urimo uvuga cyumvikana kurushaho. Gutukana nyine ni ugutukana, ntacyo mu by'ukuri birangira, kandi ushobora kuvuga ikibazo gihari abantu bakacyumva. Ntabwo bashobora no kutacyumva ariko ugakomeza ukavuga kandi ukakivuga mu bupfura. Ariko ntabwo ntekereza ko gutukana mu by'ukuri hari icyo byongera ku cyo wasabaga kukibona kubera ko wakivuze utukanye. Birashoboka ko umuntu ashobora kukivuga mu bupfura. Jean Pierre ati turagukurikiye, tuzabaranira Abanyarwanda ko nta kinyoma kimiko mu gihugu. Prudence Senga mukomeye Madame Ingabire murakeka ko ubwiyunge burambye bushobora kuzagerwaho FPR Inkotanyi ari yiyobora nyuma y'imyaka 25 murabona biteguye kuri icyo bahindura muri politike yabo. Politike y'ubwiyunge nabivuze n'urugendo rurerure, n'urugendo rurerure, ntabwo imyaka 25 rwaba rurangiye. Imyaka 25 abantu bumva ari myinshi, ni koko ni myinshi, ariko kandi ni na mikeya ugereranyije n'ibibazo twanyuzemo, ugereranyije n'ibibazo igihugu cyacu kikinyuramo uyu munsi. Kuba dufite impunzi nyinshi ziri hanze, zimwe wenda mu bagiye muri 94 bakaba bakiri hanze, hari abari mu mashyamba, hari abageze hanze hirya no hino, hari birasaba mu by'ukuri inzira ndende. Ariko icyo kugira ngo bishoboke byose birasaba ko haba ubushake bwa politike, kandi birasaba ko abantu boroherana. Ntekereza rero ko FPR nayo ikunda igihugu, abayirimo bakunda igihugu, naho ngo bagombye kureba no gutekereza mu nyungu z'igihugu. Mu myaka 25 wenda bakareba bakavuga bati kuki tutaragera ku bwiyunge bwuzuye, ikibazo kiri hehe? Aho ikibazo kiri bakafatanya n'abandi Banyarwanda kwashakira umuti. Niyo mpamvu mvuga nti Abanyarwanda twese twicaye hamwe, ibyo tubona bitubangamira, abo bose bumva bagifite ibibazo by'ubutabera, bagifite ibibazo bituma ndetse ubwiyunge tudashobora kugera 100%, icyo kibazo cya twari dushobora kukibonera umuti nk'Abanyarwanda twicaye hamwe. Nicyo nsaba, nuko ibiganiro nemeza ko ari byo twakuramo umuti w'ibibazo dufite. Emilio Nizi ngo reka gute igihe ledi subira Holandi muri famiye. Ariko ndagira ngo muri Holandi ntabwo ndi umuhorandi, ndi umunyarwandakazi. Sinzi niba wumvishije icyo navuze. Ndi umunyarwandakazi, ndi mu gihugu cyanjye, ntabwo Holandi. Sindi umuhorandi, nta n'ubwenegihugu bwo Holandi nigeze ngira. Ni igihugu cyamfashije mu gihe igihugu cyacu cyari mu bibazo mba y'imyaka 16. Ariko igihugu cyanjye ni u Rwanda. Ntabwo mbona impamvu nyirukana mu Rwanda rero aho uranyohereza muri Holandi ngo ujye kugira gute ko ntari umuhorandikazi. Nobre marara kumbira ngo ibibazo byabo kereka mode kereka rwose niba ibibazo birimo kugenda, ariko ndimo kugenda marara ihangane, ndimo ndagenda ngerageza kubireba nzamura uko byagiye biza, ntabwo ndi kwanga kubisubiza. Matabara aravuga ati dosiye yanse ari migeze he yabone fasi yo bite nka njango. Niba mwarakurikiye ikiganiro natanze ejo bundi ku itariki ya 8 twibutsa nyine ari urupfu rwa Serime ari bura rya Bonifasi,
mu byukuri nta kintu gifatika inzego zibishinzwe ziratubwira nabatangariza ubu ngubu donc batubwira ko gikora ncyete ubwo turategereje gico nifuza nuko ncyete zigira icyo zigeraho zikira icyo zitanga urakoze Carlos Young aravuga ati ndagukunda cyane Noble Marara wabwira cy'abanyarwanda bigaragambye badafata ibendera badafata ibendera ry'igihugu sinzi icyo ushaka kuvuga wenda niho hari abanyarwanda kuba icyo sinzi numva icyo ushaka kuvuga ngo badafata ibendera ry'igihugu mbona kenda wenshi bigaragambye bafite ndavuga wenda nk'imyagaragambye n'abanya muri FDF bafite kenshi amafoto y'abantu bacu cyangwa za bandelore sinzi niba ushaka kuvuga ko bagombye kwigaragambya bafite n'ibendera ry'u Rwanda ntabwo nigeze mbabaza ariko nazababaza kuki kuko u Rwanda rufite igihugu cyacu gifite ibirango dufite ibendera koko ntekereza ko kandi nta n'igihugu kiba kitagira ibirango igihugu cyacu gifite ibendera rirahari ntabwo nzi impamvu batarikoresha Noble Marara ahubwo waza babaza kuko nabonye kenshi bahitamo ko bafite banderore donc bya bitambaro birebire byanditseho ibyo barimo babaza cyangwa basaba Mbo Chris Clement Miller ese kuvuga ngo haba amahoro wari wabona nta mahoro ari mu Rwanda ese urabona His Excellency ni cy'umushinja atakoze ko yakuye u Rwanda mu kaga gakomeye ngira ngo iki nakivuze mu kanya kashize kugira ngo kubera ibibazo byinshi bihari ntabwo ndi bujye nsubira mu magambo byo ndajya nsanga mu by'ukuri nabishubije cyangwa roza gusanga nabigize arambabarira kugira ngo nshobore kurangiza ibibazo bari ko ndabona ari byinshi dukure nyuma maragaragaza demokarasi Marie Ange ubutegetsi bwa Kagame nibukomeze kwanga kuganira namwe aho ndavuga opposition ugatsemba ukanangira muzabyifatamo mute ariko nta kindi tuzabyifatamo tuzakora urugamba n'urugamba kandi ibyo ku rugamba ntabwo ubuze igihe ruzarangirira gukomeza gusaba ibiganiro gukomeza gusaba ko nta burugwa rwa politike n'ibintu tuzakomeza gusaba ntabwo wavuga ngo bizarangira ryari cyangwa bizana nta zindi nzira usibye gukomeza gusaba la no violence active gukomeza gusaba byanze bikunze kudaceceka afata ikibazo abantu bagomba kumva iyo hari ibibazo bihari hari uburyo butatu inzira eshatu hari inzira ya mbere iri yabirwa bashinja abantu ngo gufata imbunda njye ndashyigikiye ntanemera kuko mu bibazo mbona dufite idashobora kwirangiza hari inzira ya kabiri yo kwicarira ibibazo uko bibona ukabyemera ntugere n'ikikoro icyo gihe ubutanga icyo bita passivité mu gifaransa donc kwicara ukabona ibibazo ugaceceka ugakora nkaho ntabwo bindeye mu byukuri uburi mwe mu batsikamira cyangwa mu batsindagira ko bya bibazo bibaho kuko nibazo bihara abantu bagomba gukaba kabivuga inzira ya gatatu rero ari nayo FD twahisemo ni la no violence active donc gukomeza guhozaho buri gihe gukoresha les voix zose zihari ariko iryo jwi ry'ibibazo bihari rigakomeza rikumvikane ntuceceke kandi ubona hari ibibazo ni nacyo nsaba abanyarwanda itegeko nshinga biguha uburenganzira bwo kubaza umuyobozi wawe ikitagutunganiye icyagukoreye kidakwiye niba rero itegeko nshinga rihari baza umuyobozi wawe n'uburenganzira bwawe wigira ubwoba ndetse abantu bishyire hamwe mubarize hamwe muvuge muti iki ni ikibazo ariko abantu bakugira ubwoba bwo kubaza abayobozi inshingano zabo kuko nitwe babereye ngo icyo ngicyo rero ntekeza ko ari cyo twakora kurangiza ibibazo kurusha kuvuga ngo izindi nzira njye kuri njyewe nicyo mbona kandi ndagira ngo nsabe batemeranywa nanjye kubyemera bakemera ibyandi ko mbyemera gutyo kuko nibyo nemera wenda abandi bafite ko ndi babyemera cyangwa bibona ba ndigose ndabihubaha mu bitekerezo byabo ko nabivuze kare ndubaha umuntu mu gitekerezo cye nawe nkamusaba ko yubaka icyanjye ndabona abantu benshi banyandikiye muganga Katos much love and respect from Uganda
symphony ati nje nkererewe sinzi niba hari cyo wavuze ku muriro Kagame amazi iminsi yigamba ku muriro ngirango nabivuzeho nabivuzeho ibintu by'intambara kubona abantu bagenda bambaye n'imbunda ku matako ko bitarimo bihumuriza abantu bidatuma abantu badatekana ko mu byukuri umuntu wese ufite inshingano za politiki ari mu gihugu ari hanze bagombye kureba uburyo nta ntambara kujya kuba mu gihugu cyacu kuko hamenetse amaraso ahagije ibyo simbigaruka rwose niba hari abandi baza kubibaza nyuma ndabasaba imbabazi Thomas bakundukize j'admire votre courage détermination urakoze bon ndabona abantu ndabona Theo ati turi kumwe kandi twese hamwe tuzatsinda Nobre Marara nawe ushaka abagusingiza nka Kagame ntusubize ibyo tukubajije ariko Nobre Marara rwose ndagira ngo umbwire ikibazo cyawe ntashubije sinzi ikibazo urimo kuvuga ntashubije kuko ntacyo ndimo kubona uko ndimo kugera ku bibazo byawe nabigize ntabwo nyine yabansingiza kuko njyewe singiza Imana ni nayo yonyine kwiye gusingiza kuko ndi umukristo nemera Imana Imana yo yonyine niyo singiza nini abantu bagomba gusingiza niyo mpamvu Kagame adashaka kuba kuva ku butegetsi niyo mpamvu Kagame adashaka kuva ku butegetsi bwo sinza kubikuye Robert Arthur ibibazo bya Nobre Marara kubigaragambiza kudafata ibendera ry'u Rwanda kimwe no kuba warasuye imva ya mbonye umutwa wagira icyo tubwiraho ambo donc ni ariko ntekeza ko kiracyibendera namaze kugisubiza rwose Marara icyo kibazo narangije kugisubiza kuba narasuye imva ya mbonye umutwa ndumva narigeze kubivugaho nzi ko abantu babifashe uko bitari ariko burya hari ikintu kitwa amateka abantu bagomba kuba tutagomba kwibagirwa niba ahantu irya stade ya demokarasi ni symbole yari symbole ya demokarasi barayisenye niba narinje mu Rwanda mvuga ko nje guharanira ko mu gihugu cyacu haba demokarasi nageze ahantu hambere habereye amatora bwa mbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nubwo wandi byavuyemo nyuma bitagenze neza ariko nibura icyo kintu cy'amatora bwa mbere mu gihugu cyacu cyabere hariya muri stade de la démocratie donc c'est symbolique ntabwo ibindi byose abantu bagiye gushaka inyuma cyangwa iki kwari ugushaka muri bya bihuha cyangwa muri ya campagne yo gusebya abantu ntabwo ari cyo cyari naringendereye kandi nuva nageze kubisobanura muri mu biganiro nigeze gutanga rwose muri 2010 ara abantu bagarutse kuri dossier ya Anselme nayisubije Marc Matabaro ashizeho inkuru y'igihe nyine ku mirambo kuri ya mirambo mu minsi yashize igihe yanditse inkuru ivuga mirambo y'abantu batoraguye batatu nibyo nabyo navuzeho mu kanya ko bidakwiriye ko abantu bakomeza ku kwicwa cyangwa kugufa nyine mvuga n'inzego rwose zigerageze niba ziruhindura strategy niba zirugenze gute ariko umunyarwanda yumva ko atekanye agende mu muhanda avuga ati ndataha mu rugo wanjye amahoro umunyarwanda donc bira bintu by'imirambo nabyo birimo biratera ubwoba biratera ndetse n'ibihuha donc inzego z'umutekano zikwiye gukora ku buryo twumva dutekanye mu gihugu cyacu mbese tukumva turi fiyeri rwose mu gihugu cyacu ugire icyo ubwira abashinja farje bagashyiramo igice kimwe cy'abana abandi bakabarenga bakabirengagiza ujyo bakorera ubuvugizi n'abo bana n'abana nk'abandi ntabwo nzi abana uvuga ntuza yirengagije farje yirengagije abaribo wenda iyo ba pre-presi byari kumfasha wenda ni ikibazo ubwo nari kuba nkimenye wenda nkazagikurikirana nkazanabaza wa mugani kuko njyewe niyemeje kubaza ibibazo abantu bangejeje kandi nkabibaza abo bireba nibyo navugaga mu kanya la no violence active ni ukubaza ibyo bibazo byose bihari kugira ngo bishakirwe umutwe kandi birangire Jean Paul ngira mukomere muri amizi y'abanyarwanda se mubona FPR ushobora kwemera inzira ya demokarasi hatabaye intambara niba se bishoboka mubona byatwara igihe kingana iki kuko hari abanyarwanda babona nta yandi mahitamo bafite amahitamo arahari pe n'ukuri ikibazo ni ubushake bwa politiki none se nimumbwire abantu bumva ko
amahitamo nta yandi usibye cyangwa abantu bara cyangwa ikibazo bamugana no kurambirwa ariko ikibazo mbaza abantu ni kimwe none se ninde wambira ko yatangira yambira ko uyu munsi ari butangira intambara akambira ko ejo azaba yageze kugira yumva ashaka kugera donc nta nge ndabasobanurira ibyanjye kumbaza strategie zo mu ntambara byangora icyo ariko cyo ni kibazo nibaza donc umuntu ambwiye ngo ibyo uhora usaba bataguha bizagerwa bigiye kingana iki nzakomeza mbisaba nzakomeza mbisaba igihe cyose bizaba ari ikibazo nzakomeza mbisaba noneho niba hari uvuga ngo azakoresha intambara ese wara icyo yambwira cyaba nk'igisubizo cyo kumbwira ngo azaba ibirabaza birangije ejo cyangwa ejo bundi ni ikihe kuko ngiye kuri ngiye mbona ko intambara irasenya ntabwo yubaka niyo mpamvu rero nge nakubwira nakwemera ngafata inzira ndende inagoye ngakomeza ngasaba ngakomeza la no violence active muza kureba rwose ndabase muze kureba la no violence active ni systeme nziza ishobora gutuma ibintu birangira kandi bikarangira amahoro nta maraso aminitse kurusha kwirukira mu ntambara ariko ndimo ndakora promotion y'ibyo nge nemera nabandi ubwo bajya babikora rero ndabimbyega rwose abantu bora bambaza ibintu by'intambara simbyemera simbukunda nta nubwo namenye ibya strategies zabo sinababwira ngo ndi by'intambara ibyo byarangize bazo dufite mu gihugu cyacu vuba usibye ko nta nemera ko yazana birangize evu pere niyange ibiganiro ubwo ndumva nawe maze kumusubiza rwose musubije rimwe muri cyo kibazo Niki mwasaba amahanga amwe namwe akomeje gufasha u Rwanda nyamara kirengagiza kandi ibibazo biri mu Rwanda yewe ntagira icyo abikoraho mu gihe yihutira gufatira ibihano ibihugu by'ibituranyi ntekereza ko ibihugu bifasha u Rwanda nibyo bizi n'ibibazo biri mu gihugu cyacu nibyo dukora no kuganira navyo kugira ngo nyine nibifasha u Rwanda gusa wenda mwitera mbere gusa ariko binadufashe kuba igihugu cyuba kigendera ku mategeko ibyo nabyo dukunze kubibasaba kenshi nobre marara no ndabona yanyuzwe marara ndishimye ko rwose wanyuzwe kuko ndumva nta kibazo cyawe ntari nigeze nsubiza tubwire ku burezi muri make kandi twist your face ari nyinshi kandi abana nta bumenyi bababona ikibazo dufite mu burezi ni ikibazo kirekire ntabwo nakivugira hano rwose ngo nkirangize ni ikibazo ntekereza ko nzashakira undi mwanya kuko harimo ibibazo byinshi mu burezi icyo navuga ko nuko giteye ikibazo gikomeye kuko niba tuzi ko ntabwo ngo ubundi dufite niba urebye muri ya programu ya Vision 2020 na za IDPRS zose bavugaga ko ubukungu bw'igihugu bugomba gushingira ku bumenyi bw'abanyarwanda hari ikindi kiganiro ndimo ntegura mu minsi iri imbere kireba no kwerekana ibya Vision 2020 Vision 2020 nzakizasohoka mu minsi iri imbere niho nzagaruka kuri ibyo bintu ariko icyo ngira ngo kigaragaza cyane impungenge mpora mfite buri gihe nuko igihe abana badahawe ubumenyi bizagorana kwabashingiraho kugira ngo tuzamura ubukungu bw'igihugu kuko nta bumenyi bahabwa koko ibyo mbarabizi umuntu wese arabizi azi ko umuntu azarangiza ishuri adashoboye kwandika n'amazina hari ibibazo mu burezi twese turabiza ko n'ikibazo abantu bagomba gufatanya bagashaka uburyo kirangira kigomba kubonerwa umuti ibyo niba dushaka ko kubaka igihugu ku buryo tuzasiga abana bacu bafite barimo bwubaka bajya imbere igihugu cyacu gitera imbere nk'ibindi bihugu kurushaho gitera intambwe irusha iyo gitera uyu munsi ariko nibikomeza uko aho kugira mbere tuzagenda dusubira inyuma byaba bibabaje kuko nubwo hari bakeya bashobora kwiga kubera ko ababyeyi babo bafite ubushobozi hanyuma bakene kandi muri bo benshi banafite n'ubwenge ntibashobora kwiga kubera ko nta bushobozi bafite ni ikibazo gikomeye igihugu cyacu ni hahandi kare nigeze no kuvuga ko hagomba gufatwa ingamba zo kugira ngo turwanye ubusumbane hari icyuho kinini cyane hagati y'abakize n'abakene musange abantu bamwe barasubira gukena kuko n'umwana yavukiye mu bukene ntashobore kwiga nuvuga ko nawe n'abazamukomokaho ntibaziga nuvuga ko ubwo bukene mbese azabugumamo nuvuga ko azahora uruziga rw'ubukene mu gihugu cyacu kandi niba abakene dufite aribo benshi murumva ko icyo gihe ntabwo igihugu kizazamuka ahubwo nabo bandi bakire bazagenda bamanuka bajya hasi
Ese biganiro gusa birashoboka ko FPR yafashe umuheto kandi Kagame akaba akivuga ko atageze kuva atigeze ava muri iryo shyamba mwagira inama cy'abajyishyamba ese wemera ko Sankara yabatabarije imwe mwamuvugaho iki Sankara ngo inzego z'ubutegetsi zibishinzwe zavuze ko zimufite icyo twasaba nuko yahabwa ubutabera kandi ubutabera akabohererwa ku gihe navuze ko amadosiye yose ari mu nkiko ndibwirinde kugira ikintu nyavugaho kuko icyo gihe urareka inkiko zikabanza zikarangiza akazi kazo nabambaza iby'abajya mu ishyamba navuze ko rwose ibyo bintu kubera ko atari byo ndimo nge nzajya mvuga ibyo ndimo ibyo narimo rwose kubisubiza byangura kuko iryo shyamba sinzi icyo bajya kurishakamo Aimable Rukundo ikinyoma cy'ubutegetsi bwa Kigali ku miyoborere n'umutekano kubopoza gikomeje gukwira ni mahanga wagira inama cy'abanyarwanda bari mahanga mubona muti imyitwarire y'ubutegetsi kuba opoza mu gihugu muri iki gihe ndumva bise mu byo nasubije nabyo birimo Rukundo donko navuze ko ni urugamba rukomeye tugomba gukomeza guharanira ko byanze bikunze mu gihugu cyacu abantu babaho mu bwisanzure muri discours navuze ntangira ngo nabishyizemo ku buryo numva ntabigarukaho umwanya munini Jean-Pierre Mushimiye ati ikintu kimwe cyangwa bibiri usaba abanyarwanda baba hanze mukumva FPR ko ubwiyunge ari ngombwa mu banyarwanda bose Mushimiye niba wumvise discours navuze buri cyiciro nakivuze ari abari ku butegetsi ari abavuga ko bari muri opposition ndetse n'abanyarwanda bose ibitekerezo batanga muri cyiciro nakivuze kandi natanze muri rusange twese icyo dusabwa ntabwo ari abari hanze gusa ari natwe turi mu gihugu donc abanyarwanda twese dufite inshingano yo gukorera hamwe kugira ngo tugere ku bwiyunge nyakuri kandi ubwo bwiyunge nyakuri ntabwo tuzabugeraho niba abanyarwanda batemeye kwicara hamwe ngo tuganire dushaka inzira nyayo twakoresha navuze nti niba FPR imaze imyaka 25 abantu bakavuga tubwiyunge tuzabugeraho bugeze ku ijana ku ijana ni rero se nta kindi cyakorwa cyatuma ubwo bwiyunge tubasha kubugeraho mu buryo buri wese yumva ko ari muri iyo nzira urakoze ino justice ati ikiganiro nk'iki ni kiza cyane nyabone kujya ukora ibi biganiro kenshi gashoboka nibyo wanditse ntuzandende sinyegira ko ndabona amasaha amaze kuba ndumva igihe kimaze kuba kirekire ndi hafi kugana ku musozo twihangane Pacifique Sharif aravuga ngo ntabwo namushubije ni ikibazo cyawe ndumva Sharif ntigeze nkubona waza kumbwira ikibazo cyawe singize cyangwa bari kuri technique bakamfasha ku buryo ngibona vuba kugira ngo ngisubize kuko uko ndimo kumana kuko bibazo birimo kuza ndimo kugenda rwose mbisubize Ah, Faustin Bouette, nous aimons ton combat. La fois prochaine, parle aussi en français, s'il vous plaît. Oui, la prochaine fois, j'en parlerai en français. Mais comme aujourd'hui, c'est un sujet bien précis pour les Rwandais, c'est pour cela que ce soir, j'ai parlé seulement en Kinyarwanda. Mais la prochaine fois, mais j'ai demandé mes assistants de faire le résumé et de poster le résumé de tout ce que j'ai dit sur le Facebook pour vous. Et merci de suivre ce débat. Frank Steven Rutati ntabwo ufite ubwoba bwo kongera gufungwa kubera ibyo twabonye mu binyamakuru ntabwo ntekereza ko bapfa kumfunga gusa kubera ko hari kampanye mu binyamakuru yatanzwe ibyo barimo bavugaho ntekereza ko bamfunze twajya mu rukiko bande ga twajya mu rukiko niba ari umuntu rwose ufite ikibazo ushobora kujya mu rukiko navuze ko muri FDG duhozwa mu manza duhoza mu nkiko duhora tuburana nta kibazo tujya tugira ntekereza ko ubu ibyo ndimo gukora byose ndi kugerageza kuba ndi kuba mfite ibimenyetso kuburyo wagira icyo ambaza nahita mwereka ko ibyo barimo kumubwira nta kuri kurimo mukanya nigeze kubisobanura ku biriya byose byanditswe byavuzwe ntabwo mbigarukaho kandi ndimo ndabivugana n'inzego zishinzwe ku buryo numva abantu batakwiriye guhangayika ndimo ndahamagara abantu ko twubaka igihugu cyacu ibintu byo gufungwa ibintu byo abantu batuze dushaka icyubaka igihugu Aloyizi Simpunga nje nibaza kudahabwa ubufasha buhagije utagira iki kuri P5 ku bandi banyapolitike kuri societe civile
Icyo nsaba abanyepolitiki bose ngira ngo nakivuze, haba sosiyete sivile, haba abanyepolitiki, muze kureba rwose na muri disikuru ntangira. Navuze ko icyo nifuza ni uko twese twubaka igihugu cyacu mu mahoro, kandi ntekereza ko buri wese yagombye, ngize amahirwe tukabyumva, tukavuga ngo twubake igihugu cyacu mu mahoro, byaba byiza kurushaho, byanashimisha kurushaho. Nicyo nifuza, nicyo nsaba buri wese. Parlez en français, s'il te plaît. Maze kugisubiza rwose, munyihangane. Kiraga, what is Kagame plan to change the constitution? I don't think that he will change again the constitution. Chef ati, oh yeah, ikibazo cya chef kirancitse, reka ndebe ko gibona. Nakubajije nti igihe mwari mu gihome, Sankara ko yabatabarije, icyo rwose ndumva nagishubije. Ubwo wenda mujye mwihangana, nimba ntarabasubiza wenda nuko ndi kuba ntarakigeraho, ariko hari abarimo kugarura ibyo ndabashubije. Solange ati ubwo watahukaga we wungirijwe n'interahamwe yabyiyemereye Joseph Ntabangwa, ndi mwari muje mufite iyihe gahunda, ndagira ngo iki kibazo nacyo naragishubije. Ntabangwa ndi twazanye, ntabwo abanyarwanda bose mbazi, abashaka kujya muri FDI bose nta bushobozi dufite bwo gucekinga kwabo bantu, nta busembwa bafite, ku buryo rero byari bingoye kumenya niba Ntawangundi yarakoze ibyaha yarezwe, kuko Ntawangundi yarafashwe yararegwa. Nibyo mbanza no kuvuga nti wenda baramubeshyera, ariko nyuma tuza kubona ibimenyetso, kandi tubonye ibimenyetso twitandukanije nawe. Marara yongeye kubaza ati ese FDI izandikishwa ryari, ese izandikwa nka P5? Ariko Marara rwose nzi kuzi ubwenge, njya numva ibibazo ujya ubaza umuntu nkawe, urabizi P5 ni coalition, ntabwo ari amashyaka, kandi itegeko rigenga amashyaka mu gihugu ryandika ishyaka, ntabwo ryandika coalition. Nzakunda u Rwanda muhirwa. Wavuga iki kuri Perezida Kagame ukomeje wiyongeza kuyobora igihugu, yararangije manda ye, avuga ko ngo ni uko abaturage bamukunda. Mbese muri demokarasi iyo abaturage bagukunda bivuga ko tuba perezida ubuzima bwawe bwose? Ariko ngira ngo hari ibintu biba byabayeho byamara no kuba tukabyakira. Itegeko Nshinga bararihinduye, hanyuma na perezida arongera aratorwa. Donc niko kuri buhari ubu ngubu. Ahubwo wavuga uti noneho mu bihe biri imbere twakora iki kugira ngo nyine noneho itegeko nshinga ryacu rihame, abantu batazongera kuzajya barihindagura uko bashaka ku mpamvu izi n'izi? Icyo ngicyo nicyo tugomba kwibaza. Doko ibintu biriho uyu munsi ntacyo tuba dushobora kubihinduraho, tugomba gutekereza imbere. Niba ibintu byarabayeho tukaba tutarabishimye, ahubwo twafata umugambi wo kuvuga tuti noneho dukora iki kugira ngo biriya bitazasubira. Ariko ibiriho uyu munsi ntacyo ushobora kubihinduraho kuko byarabaye kandi byararangiye. Hanyuma Dieudonné Ngoga, Madame Victoire, ukunda demokarasi. Iby'intambara muri P5 ntituyishyira imbere, ariko se nibura ubona bishoboka ko mu Rwanda imyigaragambyo ya rubanda ishoboka? Ubundi mu Rwanda iyo usabye uruhushya imyigaragambyo bashobora kuguha uburenganzira. Ntabwo turagera kuri iyo leva kuko ndabwira ko turacyubaka ishyaka, ntabwo twakoresha imyigaragambyo par exemple tugira icyo dusaba ishyaka ryacu ritari ryandikwa, kereka wenda nidusaba kwandika bakatwangira. Imyigaragambyo ni imwe muri les actions non violentes actives ikorwa kugira ngo umuntu asabe guhabwa icyo wenda yimwe kandi ari uburenganzira bwe. Ntabwo rero kuri leva ndi uyu munsi kuvuga ngo imyigaragambyo cyangwa iki, ntabwo kuvuga ngo uyu munsi sinavuga ngo ntabwo bayemera kuko sindabisaba ngo mbyimwe, ariko igihe nikigera tukabisaba bakabitwima, ubwo nabwo abantu bazareba izindi ngamba bafata. Mu kiganiro natanze ubushize nigeze kuvuga nti hari uburenganzira ntanyeganyezwa umunyagihugu aba afite umuyobozi adashobora kumwima, ntibishoboka. No kwigaragambya rero ni mu burenganzira ntanyeganyezwa umunyarwanda cyangwa umwenegihugu aba afite mu gihugu cye. Ntabwo rero uyu munsi nashinje FPR ngo yanze ko nigaragambya kandi ntarabitegura. Umunsi nzabitegura bakabyanga, ubwo icyo gihe
nibwo nzavuga nti babyanze bwo nibwo icyo gihe nabwo umuntu azareba izindi nabwo ngo muze kureba la no violence active hari inzira nyinshi abantu bakoresha ariko bakagira kucyo basaba cyangwa kucyo bashaka uzaza kudusora hanze ryari ese warabajije niba bakore kugasohoka mbo ndabiteganya murabizi ko mfite umuryango hanze nifuza kuza kubasura ndabiteganya ubwo gihe nikigeranye neza ababwira muzabona nje uvuga iki ku byo kabarebe yavuze ejo bundi ashinje urubyiruko rwo muri jambo SBL ngo bafite ingengabitekerezo ya genocide norma ngira ngo nabivuze ntangira ijambo ryanjye nagiye mvuga buri gice cy'abari ku buyobozi bagenda nyine bashinja abantu ariko mu byukuri bazi neza ko byo bashinja atari byo ari ku nyungu za politiki navuze ibyiciro bitatu namwe rero mwakubona muri icyo cyiciro donc nabivuze ko mu byukuri abantu badakwiriye kuzana amacakubiri barenganya abantu cyangwa iki ku mpamvu za politiki babaragira ibintu mu byukuri bitariho kandi nabo ubwabo bazi ko bitariho Marc Matabara aragarutse ati twababonanye na ministre Sezibera n'abandi bayobozi mu muganda niba atari ibanga mwaganiriye iki nokuri twaganira ibintu bisanzwe abantu bashobora kuganira bari mu muganda bisanzwe rwose utuye hehe ibintu by'ubuzima busanzwe nta kintu kidasanzwe twaganiriye nabonye abantu benshi barefashe nk'ibintu yibikise bamwe banyese umugambanyi bambira ko nafashe karita ya FPL abandi bati yayobotse yaguzwe byacitse ajya ngo abanyarwanda rwose twumve ko turi abanyarwanda ministre Sezibera n'umunyarwanda meya wa Gasabo n'umunyarwanda ndu munyarwanda abantu kutubona tuganira ikintu bumva ko ari ikibazo niki nge nakibazo mbonamo turi abanyarwanda turi mu gihugu cyacu duhuriye ahantu nge munda no gusabana n'abantu mpuye nawe wese turaganira tugasabana no kuvuga rero mpuye na ministre ntabwo nakwirukanka cyangwa wowe ngo ampunge ntabwo mbibona nta mpamvu yabyo ihari kwaganire rero ibintu bisanzwe rwose nta kintu special rwose twaganiriye nakubwira uyu wongeye kubaza nzaza hanze ryari nagishubije Matabara gatse tukomeje kugaragara ujya kwitaba mu bushinjacyaha se bizarangira ryari mu byukuri rirategerere ya teka rya president wa republika rimbabazi zo konsora muri gereza rivuga ko nagombye kwitaba igihe cyose kingana n'igihe nsigaje yani sigaje mu buroko muziko nsigaje mu myaka 7 ariko na hakabamo n'indi ngingo ivuga ko nshobora gusaba handikira n'undi president wa republika binije kuri ministre w'ubutabera bakaba babihindura bikaba byavanwaho no kuvuga rero ko mu minsi iri imbere nta kibazo nshobora kuzabisaba warafunzwe ufunga usanga FDA ikorana na RNC ariko kugeza amagingo y'abantu benshi twibaza uko ubwo bufatanye bumeze FDA na RNC mwabumo mwumve kimwe ubwicanyi bwabaye mu Rwanda nyamwasakiye kwa kuba yarisha abantu benshi cyangwa aragize uruhare ruziguye cyangwa rutaziguye mu bwicanyi bwabaye mu Rwanda kugeza uvuye mu gihugu wowe nk'umuntu w'amahoro ubona kubukora na RNC y'umuntu nk'uwo nyamwasakiye bitakugora gira icyo ubitubwira ngira ngo muri discours navuze ntangira muri introduction icyo kintu nakivuzeho rwose mwaza wenda ugomba kuba rutari waza kuza kugisubizaho kuwaza kureba icyo nakivuzeho kugira ngo kuko umwanya tumaze gufata isaha ndikwanga gusubira mu byo nasubiyemo kugira ngo bidatwara umwanya w'abandi kandi nyumushwa kubibona nukubera iki mu datanga ikirego ngo binyamakuru byandika inkuru zibasebya bihanwe numva ari igitekerezo natanga urakoze cyane cyatanzwe na Laurent cyo kuba umuntu yatanga ikirego mu bandika bansebya ariko dufite imanza nyinshi z'abarwanashyaka bacu ndagira ngo bizompa priority nuko ibinyamakuru byandika binsebya bigira gute nibyo koko umuntu nabya bitangira ikirego ariko gutanga ikirego birasaba gufaka kugira gute gutanga amafaranga rero kohera ko abantu bo bibere muri kampanye yabo ndumva ikiza no kutabaha umwanya n'igihe barazabikora ariko bizageraho basange barimo bata igihe cyabo icyo nabasaba barimo babikora nuko tekereza ku nyungu z'igihugu kuko kwandika nk'inyandiko nk'iriya isebye ingabire njye nibaza nk'umunyamakuru wa wayanditse ese aricara kumva iyo nkuru yo gusebye ingabire yunguye icy'abanyarwanda ese abanyarwanda bakeneye kumenya ibyo bintu kuri ingabire ese abanyarwanda bakeneye kumenya uburezi harimo ibibazo kimu buhinzi muki kuko itangazamo kuri ubundi byagombye kuba urumuri
rumurikira abayoborwa n'abayobora. Ngera ramba nibaza nkabiriye yabayanditse abayumva bimariye iki abanyarwanda, bidufasha iki mu cyerekezo cy'iterambere, bidufasha iki mu cyerekezo cyo kubaka igihugu cyacu? Ntacyo gusebye ingabire rwose kubyandika, mbona ntacyo umuntu aba arimo atigihe adatesha igihe abasomyi be. Ese mushobora kuzasura umuryango wanyu, icyo rwose nakigarutse niho, kuki bamuhuye, kuki bamuhaye ingofero idasa n'iz'abandi? Indese mana yanjye, ntabwo nzi uwo intaragahanga kuri murandasi, kuki bamuhaye ingofero idasa n'iz'abandi? Ntabwo nzi uwo ari we, nibyo avuga simbizi. Jean Ndahimana ariko ari nkawe, Paul Kagame ushinjwa mapping report ndetse n'ibindi byaha byinshi, ntarondora usibye kwikunda, wari ku butegetsi, uzi neza ko SSC gutegereje nge. Ayaya, bo iki ni igitekerezo cyawe, nibyo ni kubyumva. Nta none ubu ni ihe garanti wamuha n'abajenerali be ko nibari kuri ubutegetsi muri demokarasi ntawe uzabakurikirana? Ikibazo navuze ko abanyarwanda bicaye hamwe bakaganira, nta kibazo na kimwe tudashobora gukemura nk'abanyarwanda, kuko ibibazo ni iby'abanyarwanda mbere y'uko biba iby'undi wese. Abishwe n'abanyarwanda, abanyarwanda ndabona habaye ikibazo cya connection. Ok, reka nkomeze, nari mbonye hajemo ikibazo cya connection ariko kuri technique bambwiye ko nta kibazo nshobora gukomeza, ngeze ko mwe munyumva. Kodarayima, iki ni ikibazo cya Paseli Dojanja. Kodarayima akoresha no violence, ntagira icyo ageraho, umva nawe uzakoresha imyaka irenze 60 utaragira icyo ugeraho. Rwose nababwiye, ntabwo ushobora kuvuga ngo ni imyaka 60 cyangwa ingahe, imyaka byafata ibyo aribyo byose. Niba ari iyo nzira nahisemo, niyo nzira nahisemo. Icyo nkeneye ni uko ibibazo birangira, kandi bikarangira abanyarwanda twese mu by'ukuri, ntawe uhungabanyijwe, nta nugize icyabo. Kuko ubushize narabigarutse uko ibyo kujya mu ntambara ibibazo bitera, ariko ntekereza ko abanyarwanda turamutse turagize ibibazo byacu mu nzira y'amahoro, twakwihuta iterambere kurusha ko twanyura mu ntambara tukabanza tugasenya, ugasanga twongeye gusubira kujya kubaka, tugahora nk'abantu bahora mu ntangiriro batangira. Bo Sharif aragarutse ko numvise batangiye kugushinja gutegura urubyiruko rurahereza training yo gukora imyigaragambyo itemewe muri leta ya Kigali, urabona bidashobora kugutera icyaka Madame Ingabire? Ibyo rwose nabivuzeho bihagije. Kiki from Zambia, ndahageze nakerewe, ndi umurundi kurikiranira aho bugufi bya politike yo mu karere na cyane cyane mu Rwanda n'u Burundi. Cya mbere Victoire, ndaguteye agatege muri politike, bizoza hamwe ikibazo cyawe canje wiheze mu bihugu bibanye by'u Rwanda, guverinoma y'u Rwanda isa n'iyigenda ikongeza intambara, we ukubwa urabona ibizoherera hehe? Umubati, ndabona waribajije ikibazo kirekire cyane. Christophe, ndagira ngo musubize, ntekereza ko ibibazo byacu abanyarwanda niturangiza ibibazo byacu hagati yacu n'ibibazo mu karere bizarangira. Niyo mpamvu ndimo mvuga nti abanyarwanda, uvuze ko waje mutinze, ndagusubiza gatoya, nuko navuze nti ubu wese umunyapolitiki, umuntu wumva arimo gukora politiki kandi yubaka u Rwanda, aze gufatanya akanya yiherera avuge ati nakora iki kugira ngo mu Rwanda hataba intambara, kuko mu Rwanda niba hataba intambara n'abo bubanye n'amahanga mu bihugu duturanye uzasugira usagamba. Jire kabiri ati kibigana mu cyo mugikora kenshi, nari narabyemera ko bizakunda. Soranje nyiramwiza, kuki bya Joseph ntawangu ndi
watavugaga muri wiyemereye kwica abatutsi muri genocide tutabivuga rwose icyo kibazo nakirangije cyane nta wangu ndi Jange Ndahimana ntabwo ikibazo cyawe nagisimbutse sinzi cyari cyo wakongeruka cyandika kuko numva nta bibazo ndimo gusimbuka ese primitive ese ko hari ibintu byinshi bigaragaza ko abayobozi badakorera abaturage president Kagame akazerekana ko ari ufite impuha abaturage navuga ko ari manipulation ukomedi di president ko ari ushyiraho abayobozi kuko atabakuraho icyo ni kimwe mu bibazo tugomba kubaza president Kagame abaza abo bafatanye noneho twebwe nk'abanyarwanda bayoborwa nitwe tugomba kubabaza bose hamwe kuko nitujya kubaza ntago tuzabaza president abaza azabaza abafatanyije none twe tubabarize bose hamwe ndongo niyo mpamvu ibibazo byo ndimo kubivuga mba ndimo kubwira abayobozi b'igihugu cyacu cyose dufite ibibazo binini dufite ibibazo binini nuko we niba agenda akabaza abo bashinzwe kuyoboza ntago ari njye wamubwira ngo uyu mukureho cyangwa uyu rute abikorana mu bushishozi bwe n'ubu bashahabwa n'itegeko nshinga ariko twebwe abayoborwa ahubwo twebwe dukora iki kugira ngo nyine ibyo bitagenda neza bikosorwe nge nicyo mbaza twebwe abayoborwa dukora iki ni ikibazo umuntu agomba kubanza kwibaza mbere yuko tujya kubanza kubaza president Kagame kuko ufite inshingano yo kumubaza kuko arakuyobora abo abaza arababaza kuko nyine ni wabakizeho ariko twebwe turababaza bose muri rusange ahubwo ngenda gusubiza ikibazo primitive wowe n'umunyarwanda kazi ubona hari ibibazo bidahari urumva ugomba gukora iki ese witegwe gufatanya n'abandi kugira ngo tubazamurejwe tubaze abayobozi bacu tuti ibintu bitagenda neza mu gihugu cyacu bigomba guhinduka nicyo z'abanyarwanda duhuza imbaraga nk'abayoborwa tubaze abayobozi bacu inshingano zabo tuba twabonye ko batujuje Modeo Gracias wa uri kugaruka kuri rya byasohotse mu gihe ntago mbigaruka n'abayobozi b'igihe kinini njye ndahimana kuvuga ngo ikibazo kiri seriyezi nuko rivuga icyo kibazo babajije cyari cyo kuko ntago nduva nta kibazo nigeze nsimbu kuko ndi kumanuka rwose nta kibazo ndimo gusimbuka kandi ndagira ngo mbaze abatori kumwe dusigaranye iminota ingahe kugira ngo nta kuko ibibazo bihari ni byinshi byose sinshobora kubisubiza ngo birangire nibyo rwose Ingabire Victoire abajya mu ishyamba bareke bajyeyo nawe ukorera ibyawo mu Rwanda turagukumbuye ino za izanyu za Europe mbocyo nacyo nagishubije cyo kuza hanze y'igihugu Jean Lenso iyo bamwe bafite abatura bafite abana barwaye bwaki yabandika bafite ibibazo byo kutagira amazi meza ubwo ni gute umuntu yavuga iterambere mu Rwanda iki kibazo rwose cy'iterambere navuze ko mu minsi y'imbere ari dosi ubwayo ndimo gutegura irebana na vision 2020 ibibazo byose nzabivugaho uko mbona bihagaze nuko mbona byagombye gukemurwa arogeze si impunga ati resistance pacifique mu gihugu kirimo ikigero cy'ubwoba nk'iri mu banyarwanda aho niyo ntambara ntuzaye bizaragara bazukuru bawe pacifique ndagira kubwira ko ubwoba abanyarwanda batangiye kubushira ntabwo imwumva amaradiyo iyo nkora comparaison iyo ngeranyije nkiza mu Rwanda 2010 n'ubu ngo 2019 ibaza abanyarwanda bavuga reka nk'urugero ejo bundi kuri Voix d'Amérique wumvishije wa muntu wabuze muri Muhanga wumvishije umudamu we yaravuze kuri radio ati n'umupolisi witwa Kanaka wamutwaye ndaje mvuga ko mu myaka yashize ntabwo abanyarwanda ibyo bashobora gutinyuka kubivuga yabaga afite ubwoba ariko umuntu aravuga ati n'umupolisi yantwari y'umuntu namubonye twagiye no kumureba tunasanga nahari ku kazi none se urumva abanyarwanda bagitinya kuba bavuga ibibazo byabo erega niyo ntambwe igomba kugenda buhoro buhoro abanyarwanda bumva ko bagomba gushira kubwoba bakabaza ababayobora ibyo babona bitagenda neza kuko babibaza mu nyungu z'igihugu zo kugira ngo twubake igihugu cyacu tugere ku iterambere rya rindi navuze rituma turi nta busumbane hagati mu banyarwanda bituma umunyarwanda wese abaho atekanye nabivuze rwose ibintu bigomba kubezwa kandi twagera yo resistance pacifique rero irashoboka kuko mbona impinduka uyu munsi kuko niba abanyarwanda bageze aho umuntu ashobora gutinyuka kuvuga mu izina wa mwice ejo bundi serime yicwa abantu baratubwiye ntabwo babare bafite tugura gati yatwawe n'abantu bari bambaye imyenda ya gipolisi cyera umuntu atinyaga kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko umunsi baravuga ibintu byose none n'icyo gihe inzego zibishinzwe niba zumvisha abantu bavuze icyo ibyo bintu icyo tuzisaba ni ukudatera ubwoba bavuga ibyo ahubwo rugakurikira rukareba rukavuga ati dukosore iki ni iki kitari kugenda mu nzego zacu ariko icyo twifuza ni uko ibintu bihinduka kandi bigahinduka neza ku buryo buri wese aba hagatekana mu gihugu cye Kayumba ati kampanye yabo nta kindi gamije usibye kugufunga duhe ibimenyetso bitubigira tube tubifite
nta kuko leta atari byo ishaka, oya nta kibazo rwose, ibimenyetso byo ndabifite ndagenda mbyohereza, ariko ntabwo ntekereza ko hari gahunda kumfunga, ariko iramutse nahari nabwiye abantu ko gereza habamo n'abandi bantu n'ubuzima umuntu ageramo ukabubamo, iyo ugiyemo urengana kandi uzi impamvu ugiyemo urabyakira ubuzima bugakomeza, n'urugamba ya resistance pacifique ureya simunga arimo ambwira niyo ira isaba igihe igihe n'ibyo byose byo kumuntu yafunga cyangwa yagira gute, ariko ntabwo byatuma umuntu adakora icyo agomba gukora cyangwa byatuma umuntu atabaza icyo agomba kubaza kubera ko atinya gufungwa. Nuko nuvuga ko niba nanyuze muri iyo nzira yo kwemera la no violence active akaba iyo nzira numva nanyuzamo, hanyuma ikaba arimo no kuba umuntu yafungwa cyangwa iki, ntabwo icyo nyine iyo wiyemeje kujya ku rugamba, none se abo barambwire kujya mu ishyamba iyo wakorashe ntupfa, none se iyo upfuye ntupfuye nyine. Donc hari ibintu iyo wiyemeje kujya muri politiki kandi ukaba hari ibazo uhuramo nabyo urabyakira, ugomba kuba niteguye kubyakira. Kayumba rero urakoze kwemera kumfasha kubika ibimenyetso, nzabyohereza ko ndizera ko bitazagera aho ngaho bitari na ngombwa rwose. Hari Sebudiri uvuze ati murakoze cyane kuri icyo gisubizo, ariko rwose muzadukorere kuri icyo kibazo uko abantu bishyura amafaranga menshi y'ishuri ariko nta bumenyi bahabwa cyane kuri private school and the public school, because nowadays there are people who have the means are putting their children to private school. Icyo ngicyo ndumva nakivuzeho cyane cy'uburezi, ni ikibazo tuzakomeza kuvugaho no mu minsi iri imbere. Umuntu ufite ibibazo bitatu rwose mukiza rwose, ndagerageza gusubiza nta kimwe kugira ngo ndashaka ngo dufate iminota yo guhagarika, mu minota 15 ndaba mpagaritse ikiganiro. Ubwo rero ibibazo byawe bitatu ni byinshi, ntabwo nabirangiza. Ijambo jenoside yakorewe abatutsi ntiri gusabwa mu kanwa kwawe, mbese mwemera jenoside yakorewe abahutu? Mubaraka muganga yakoze audience y'abana b'ingimbi b'abatutsi gusa 100% bo muri FARG kandi ntabwo bimubera icyaha, niba audience yawe ari abahutu gusa kuki bikubera icyaha? Ibi bintu urimo kuvuga sinzi niba bifitiye gihamya byo kuvuga yuko Mubaraka ngo yaba arakoze audience y'abatutsi gusa cyangwa njye audience yanjye ari abatutsi ari abahutu gusa, ntabwo simbiza aho wabikuye. Nuko ibyo simbivugaho ku kibazo kireba na jenoside yakorewe abatutsi, ngira ngo aramara po abahutu kito ukuvuga turavuga jenoside y'abatutsi udategwa ariko se jenoside y'abahutu bite? Ndagira ngo nibutse harama nama ya raporo ya ONU, hari raporo S/1994/11/2025. Iyo raporo uzasanga isobanura neza ubwicanyi bwabaye mu Rwanda, jenoside yakorewe abatutsi na crime contre l'humanité. Hari n'indi S/1994/10/45 nayo uzasanga ibibazo nk'ibyo, na resolution 1955 ya ONU ishyiraho urukiko rwa Arusha bo bagomba gucira imanza. Ariko hejuru y'ibyo nyuma muri 1998 hari raporo S/1998/581 yakozwe na ONU ikora ku bwicanyi bwakorewe impunzi z'abahutu muri Congo, ivuga ko ibikorwa bimwe byakoze bishobora byakorewe impunzi z'abahutu bishobora kwitwa acte de genocide. No muri mapping raporo ibyo bintu tubisangamo, ariko kugeza ubu ngubu nta rukiko rurajyaho rwo kufata ibyemezo kuri ibyo byaha ndetse no kugira ngo bahane ababikoze. Izo rero ni hahandi muri dosiye nuza gusanga muri disikuru navuze, mvuga nti niba umuntu atarabona ubutabera ku byo yumva yariciwe ntabwo bigomba kumubera isoko yo kwibona mu bwoko, kuko ntiwireba gusa ugakomeza kwifungirana mu ndererwamo y'ubwoko, ni ukuri uzagumya uboshye, nta na rimwe uzatuza, nta na rimwe uzagira amahoro muri wowe. Niba mwihishwemo n'interahamwe mwumva kubemera nk'ishyaka bitasubiza u Rwanda muri jenoside, kuko bagitse imbaraga kukurimbura igice kimwe cy'abanyarwanda. Ariko Solange umwiza rwose, ibyo by'interahamwe sinzi aho ubikura, sinzi aho uzikura. None so hejuru ntabwo mpishije ikibazo, ndagira ngo ngaruke nkompare iki kibazo cya Solange n'ikibazo cya
uyu ninde amaze gusubiza mu kanya cyamukiza donc umukiza ababajwe n'abatutsi n'abahutu bishwe hanyuma Solange ababajwe n'abatutsi bishwe ndabyumva rwose pe uri muntu intimba ye umubabare ku mutima ndawumva ariko ndagira ngo mbasabe mugerageze kubohoka mwe kurebera ubwo bwicanyi mu moko donc mwe kurebera icyaha cy'umuntu ku giti ki ngo mukirebere mu bwoko kuko nimukikomeza kumera gutyo muzakomeza muhamirwe nta mahoro muzagira muri mwe rwose ndagira ngo mbasabe mugerageze kurekura mwumve ko mwiciwe n'abantu ku giti cyabo muticiwe mu bwoko runaka Yasine hariko ni gute Kagame atsinda amatora 99 buri gihona bishoboka koko bo icyo ngicyo nta kintu nakivuga navuze nti ibyarangiye tubireke ariko tuvuge umunsi ese tujye gutera iyihe ntambwe kugira ngo ibyarangiye kandi bitatunyuze bye kutozongera kubaho ndagira ngo rero none nababwiye ko ngiye gusoza ndagira ngo mbashimire mwese uko mwatanze ibibazo byanyu byari byinshi ndabona hano ngifite ibibazo 68 murumva ko kubisubiza ntabwo umuntu yashobora kubirangiza ni byinshi cyane ku buryo rero ngira ngo amwihangane abantu ntashoboye gusubiza kugira ngo wenda tuzabasubiza ikindi gihe nzagerageza nabe bemereye ubushize ko nzajya ngerageza kuboneka nibura rimwe mu kwezi nzagerageza kugira ngo njye mboneka nshobore kubafasha kubona kugira ngo ibibazo mbese bye kutaba byinshi ndabona ko mufite amatsiko ko tuganira ni byiza nanjye buranshimisha kuganira namwe tuzakomeza tugende twungurana ibitekerezo ariko ibitekerezo byubaka ibitekerezo rwose biganisha igihugu cyacu neza ariko muziko twese dutekereje positivement donc mu buryo bwubaka u Rwanda rwacu rwaba rwiza pe rwaba rwiza n'ukuri donc tugerageze gutekereza mu buryo bwubaka ibintu byo gusebanya ibintu byo gusenyana ibintu byo kwa mbese ibintu bidafite umumaro bigusenya ubwawe muri wowe nk'umuntu bigasenya n'abandi ibyo bintu tubishyire hasi nitwubaka positivement tuzabuka igihugu cyacu mu mahoro kandi sigeze aba paradiso ndagira ngo mbashimire rwose abantu ntashubirije ibibazo ndongera kubasaba ngo munyihanganire ibibazo ni byinshi ntabwo byose nashobora kubirangiza wenda ndaza kubaza bo kuri technique niba bashobora kundebera ibyo ntashubize bakazabimpa wenda nkazabihohereza mu nyandiko kuri Facebook yanjye mukazasangaho ibisubizo ariko munyihanganire nta kundi byagenda murakoze mwese ndabakunda kandi mbashimira ibitekerezo byiza byubaka mwatanze umugoroba mwiza